Abaduteze amatwi kuri Deep Hill TV twongeye kubaha ikaze mu biganiro byacu by'uyu munsi, tubamenyesha ko uyu ni umunsi wa mbere dutangiza ibiganiro ku channel yitwa Deep Hill TV. Ino channel twatuje kubasobanurira abo turi bo nicyo tubazaniye. Deep Hill TV ni channel izajya ibagezaho ibiganiro bitandukanye bijyanye n'isanamutima, bijyanye n'ubuhamya butandukanye bw'abantu, ibyo bagiye banyuramo n'uburyo bagiye babisohokamo. Deep Hill TV izajya ibagezaho ibiganiro bitandukanye bijyanye n'iyobokamana, ibiganiro bishobora gufasha imitima y'abantu ishenjaguritse. Buri muntu wese ahawe ikaze kwicano, waba ufite igitekerezo ushaka kutugezaho cyangwa se ufite ubuhamya ushaka kuduha, tuguhaye ikaze. Hari abantu batandukanye baba bashaka gusengera abantu bari mu bibazo, namwe muhawe ikaze. Abafite inkuru zitandukanye zishobora gufasha abantu bafite imitima ifite agahinda, mwese muhawe ikaze kwicano Deep Hill TV. Tubamenyesha ko mushatse kutwandikira cyangwa mukaduha igitekerezo, hariho email kuri channel yacu, kandi tukaba tubamenyesha ko mushobora no gutanga igitekerezo munyuze muri comment. Buri muntu wese rero ahawe ikaze. Tubamenyesha ko iyi channel ni igitangira, iyi niyo introduction cyangwa nicyo kiganiro cyacu cya mbere. Nkaba mboneyeho n'umwanya wo kubibwira amazina yanjye banyita Byiringiro Gad, abandi umukansara. Nkaba nzagenda mfatanya namwe mu biganiro bitandukanye bijyanye n'isanamutima, ariko hari n'abandi muzajya mubona babagezaho ubuhamya butandukanye, abazajya babagezaho ibiganiro bitandukanye tuzajya dufatanya. Nawe uwo ari we wese wifuza kuba yaduha ubuhamya cyangwa yifuza kuba yaduha igitekerezo cyafasha abantu, cyafasha isi, ahawe ikaze. Nta n'umwe duheza, ni channel ya buri wese ayiyumvemo. Ntabwo ndi bubarambire rero, iyi niyo introduction part, nagira ngo mbasobanurire abo turi bo n'ibyo tubazaniye. Ariko mbere y'uko nsoza, ndagira ngo mbanze mbaragize Imana, kuko niyo musumba byose, niyo itubeshejeho. Tugiye gusomera hamwe ijambo ry'Imana, isomo rimwe riri bufashe buri wese. Ni isomo riboneka muri Malaki igice cya 2 umurongo wa 10. Biravuga ngo, mbese twese ntidusangiye data? Imana yaturemye si imwe? Ni iki gituma umuntu wese ariganya mwene se? Ese twese ntabwo dusangiye data wa twese? Izuba rituvira, hari umuntu ubigiramo uruhare kugira ngo rituvire? Hari uzi imvura itugwira aho iba yaturutse? Umuyaga uduhuha cyangwa se umuyaga uhuha ibiti, umwuka duhumeka, hari n'umwe ushobora kuwutanga? Si Nyagasani? Ni kuki buri wese yahemukira mugenzi we? Iki ni ikibazo buri muntu wese yakagombye kwibaza, kandi gifite igisubizo, kuko data wa twese ni umwe, niwe udutunze. Ntabwo twakagombye guhemukira bagenzi bacu cyangwa se ngo buri wese ariganye mugenzi we, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Dufate urugero rw'umubyeyi ufite abana. Ese waba ufite data na mama bakubyara ari bamwe, ufite abavandimwe, ugahemukira umuvandimwe wawe? Ese iyo uhemukiye umuvandimwe wawe muhuje papa na mama, ese icyo gihango wumva uzagikizwa n'iki? Ni kimwe na data wa twese wo mu ijuru. Niwe uduha ifunguro ridutunga rya buri munsi, niwe uduha imvura itugwira, tukabona amazi yo koga, tukabona amazi yo kunywa, niwe uduha ibidutunga. Izuba mubona twota rikaduha vitamine, niwe uriduha. Buri kintu cyose dufite, ibiti, nature, inyamaswa, ibyo byose byabereyeho, yabishyizeho kugira ngo bidushimishe kandi bibane natwe muri environment nziza y'amahoro. Rero ntabwo niho mwanya wo kubabwira ngo ibi ni bimwe mu biganiro tuzajya tugenda tuganira ku channel yacu Deep Hill TV. Ufite inkuru ushaka kuduha, ufite ubuhamya ushaka kuduha, ushaka guha ubutumwa bwiza bw'ubwami bagenzi bawe, uhawe ikaze kwicano. Rero mbashimiye ko mwafashe umwanya mugakurikirana ino introduction part. Ariko mbere y'uko ndangiza, ngiye kubaragiza Imana. Mwicishe bugufi dusenge. Nyagasani Uwiteka, mu gihe dukunda, turagushimye, tugushimiye ko wabanye natwe. Niwo uduha umwuka duhumeka, niwo uduha izuba rituvira, niwo uduha ibidutunga. Hari benshi batakiriho batagihumeka kuno mwuka. Hari miliyoni y'Abanyarwanda batikiriye mu bwicanyi bwabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Abo bose ntacyo tubarusha, ahubwo ni urukundo rwawe Uwiteka, ubishimira urakarama.
Uwiteka rero twihanganishije imiryango yose yabuze ababo, afite agahinda n'intimba, abo so babe hafi kuko ni wowe se w'imfubyi ukaba n'umugabo w'abapfakazi. Uwiteka ubane natwe muri uyu munsi, tweretse abantu batandukanye bafite ibibazo, tweretse imfubyi, abapfakazi, hari abari mu mahopitali barwaye indwara zidakira, hari abadafite n'icyizere cyo kubaho, hari abari muri za koma, hari abari muri za gereza bazira ibyaha byabo. Abo bose Uwiteka babe hafi, babe guhinduka, kandi Uwiteka twese tukubonere hamwe, wowe utanga utaziganije, wowe uvubira imvura buri muntu wese. Uwiteka ubane natwe, isi ikeneye impuhwe zawe, twese turagusabye, ibyo ushaka n'ibyo ukunda bibe ari byo bibaho none n'iteka ryose, amen. Rero tubashimiye ko mwadukurikiranye, tubahaye ikaze mu biganiro byose tuzajya tugenda tugirana. Ufite igitekerezo nk'uko nabivuze mbere, wacyandika wakitugezaho kuri email yacu cyangwa muri komenti. Mugire umunsi mwiza, mubane na Yesu, naho ubutaha, bye bye.